gahunda yo kwiga binyuze kuri radio. Iyi ni gahunda yateguwe na guverinoma y'u Rwanda binyuze mu kigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda REB ku bufatanye na UNICEF Rwanda. Muri kumwe na mwarimu wanyu mumenyereye wigisha mu mashuri y'inshuke Mukakinyana Pauline. Uyu mwanya tugiye kwigana n'abana bo mu mwaka wa mbere w'amashuri y'inshuke ndetse dushobora no gufatanya n'abandi bana bo mu mwaka wa kabiri n'uwa gatatu w'amashuri y'inshuke kugira ngo biyibutse ibyo bize. Ni ngombwa ko buri mwana aba ari kumwe n'umuntu mukuru, ashobora kuba umubyeyi mukuru we cyangwa undi muntu mukuru w'abana, kugira ngo mube hafi amufasha kumva no gukora ibyo asabwa. Ndasaba umuntu mukuru ari kumwe n'umwana kumutegurira ikayi n'ikaramu ukabimwegereza hafi. Turabashishikariza nanone guha abana umwanya ukwiye n'ahantu batabangamiwe n'urusaku cyangwa n'ibindi byose byabarangaza. Nshuti zanjye, aka kanya rero nk'uko tubimenyereye tujye gufata umunota umwe dukaraba intoki dukoresheje amazi meza n'isabune mu rwego rwo kwirinda icyorezo cya coronavirusi. Ndasaba umubyeyi cyangwa undi muntu mukuru kuyobora abana muri iki gikorwa. Bana shuti zanjye, ngaho nimwicare. Ubushize mu isomo ry'ubumenyi bw'ibidukikije twize uruhare rw'ababyeyi bacu cyangwa abaturera bagira mu mibereho myiza yacu yo mu muryango. Murabyibuka? Muri abana beza pe. Muribuka ko twabonye ibintu byiza byinshi ababyeyi cyangwa abaturera badukorera, nko kutugurira ibyo kurya, kutuvuza, kutujyana ku ishuri n'ibindi byinshi. Twabonye kandi nanone ko tugomba kujya tububaha ndetse tukubaha na bagenzi bacu. Ndizera ko mwakoze umwitozo nabasigiye wo gushimira ababyeyi n'ababarera. Niyo mpamvu rero bitewe n'uko mwakoze uwo mukoro nabasigiye, nimwiha amashyi menshi. Abana, muri iki cyumweru tugiye kwiga uruhare rw'abavandimwe mu muryango. Ndifuza ko iri somo ryacu rirangira mushobora kumbwira uruhare rw'abavandimwe mu muryango wanyu. Shuti zanjye, mbere y'uko dutangira isomo ryacu, mwaba mwibuka ka karirimbo twize ubushize? Nibyo rwose, akaririmbo kacu kitwa Njyewe Nkunda Data. Niba mukibuka rero, ngaho nimuhaguruke dufatanye kukaririmba. Rimwe, kabiri, gatatu, twese hamwe. Njyewe nkunda data, njyewe nkunda mama, kuko buri munsi bajya ku kazi kunshakira ibyo kurya. Murakoze cyane pe, mwaririmbye neza. Ubu noneho nabateguriye agakuru keza cyane kitwa Abavandimwe ba Keza. Ndabasaba rero gutega amatwi kandi mukitonda kugira ngo mugakurikire. Ngaho nimutega amatwi mukumve. Abavandimwe ba Keza. Keza abana n'ababyeyi be ndetse n'abavandimwe be. Keza afite abavandimwe batatu aribo Manzi, Gisa na Mugisha. Keza n'abasaza be batojwe gufatanya gukora imirimo yo mu rugo. Mu biruhuko, abakuru basimburana mu guteka, kuvoma, gushaka ubwatsi bw'amatungo no gukora isuku. Abato barebera ku bakuru kandi bagakora ibyo bashoboye. Iyo barangije imirimo, barakina. Keza akunda kwigisha abasaza be imikino itandukanye, naho Mugisha abigisha kuboha imitako. Mu gihe cyo kwiga bafatanya gukora umukoro no gusubiramo amasomo. Shuti zanjye, mwakoze cyane gutega amatwi.
ariko kugira ngo mwumve neza gakuru kacu reka nongere nkabasubiriramo kandi ndibuze kubabaza ibibazo kandi munsubize Keza abana n'ababyeyi be ndetse n'abavandimwe be Keza afite abavandimwe batatu aribo Manzi Gisa na Mugisha Keza n'abasaza be batojwe gufatanya gukora imirimo yo mu rugo mu biruhuko abakuru basimburana mu guteka kuvoma gushaka ubwatsi bw'amatungo no gukora isuku abato barebera ku bakuru kandi bagakora ibyo bashoboye iyo barangije imirimo barakina Keza akunda kwigisha abasaza be imikino itandukanye naho Mugisha abigisha kuboha imitako mu gihe cyo kwiga bafatanya gukora umukoro no gusubiramo amasomo Shuti zanjye ndabashimiye cyane ko mwateze amatwi agakuru kacu reka noneho mbabaze ibibazo ikibazo cya mbere nabahe bavandimwe ba Keza bibwiro muri kumwe ni byiza cyane abavandimwe ba Keza ni Manzi Gisa na Mugisha Ikibazo cya kabiri. Abana mu gakuru bavuga ko aba bana batojwe gufatanya imirimo yo mu rugo. Ese ni iyihe mirimo bakunze gufatanya? Bibwiriwe muri kumwe. Murakoze cyane. Aba bavandimwe batojwe gukora imirimo yo mu rugo nko guteka kuvoma gushaka ubwatsi bw'amatungo no gukora isuku murakoze cyane shuti zanjye mwasubije neza ibibazo nababajije noneho tumaze kubona ko hari byinshi twashimira aba bavandimwe ba Keza kuba bafatanya imirimo yo mu rugo kuba bakuru bigisha abato uturimo tworoheje kuba bakuru batavunisha abato bakabaha gukora ibyo bashoboye kuba bafatanya gukina nyuma y'imirimo kuba mu rugo bose bafatanya abahungu n'abakobwa kuba bafashanya mu gusubiramo amasomo n'umukoro bahawe ndetse bigishanya indirimbo no gukora imitako shuti zanjye reka dushimire ababyeyi baba bana ko babatoje umuco wo gufatanya amashi menshi murakoze cyane gushimira ababyeyi abana aka gakuru rero kavugaga ku bavandimwe ba Keza reka dutekereze iwacu mu rugo none se aha iwanyu mu rugo abo mubana cyangwa abavandimwe mujya mufatanya imirimo Ni iyihe mirimo mujya mufatanya? Mubivuze neza cyane. Abana, twabonye ko mu muryango harimo abo tubana, hakabamo n'abavandimwe badufasha mu bintu byinshi binyuranye. Tujye twibuka kubashimira. Mbere yuko turangiza ishoma ryacu rero, uyu munsi mukoro mbasigiye muze gushimira abavandimwe banyu mu byo babafasha byose murakoze cyane ngiye kubahemba uturabo namwe musubize ngo turatwakiriye murakoze cyane naho ubutaha yandra ku buryo bwihuse cyane cyane abantu bateraniye ari benshi binyuze mu matemba buzi aturuka mu guhumeka gukorora kwicamura cyane
cyangwa guhana ibiganza n'umuntu wayanduye urwego rwo kwirinda no kwikumira abana twese turasabwa kwirinda kuramukanya duhana ibiganza cyangwa guhoberana tukaguma mu ngo zacu no kwirinda gukorora kwicamurira iruhande rw'abandi bantu kwirinda kujya ahantu hateraniye abantu benshi kwirinda kwikora ku munwa ku mazuru cyangwa mu maso igihe cyose tutakarabye intoki dukoresheje isabune n'amazi meza tujye dukaraba intoki buri gihe dukoresheje amazi meza n'isabune cyangwa arukora yagenewe gusukura intoki irinde kwegera abandi igihe cyose barwaye inkorora ibicurane cyangwa ufite umuriro mwinshi ukoreshe agapfukamunwa kandi ubwire ukurera ahamagara nimero 114 Itetero. Ikiganiro cy'abana itetero mugikurikira kuri Radio Rwanda buri wa kabiri guhera saa 11:30 z'umugoroba. Mwongera kandi kugikurikira buri wa gatandatu guhera saa 11:30 z'amanywa. Abana mbere na mbere.